Umugani ngo ubumwe buranuka bawuca iyo babonye umuntu wizirika ku wundi bafitanye isano bataziranyeho ariko akarenga akamwihomaho. Nibwo bavuga bati ubumwe buranuka. Wakomotse ku mwana wa Murindahabi wa Nzabirinda biruhangana mbandazi yari yamubyaranye n'umukobwa ngo utegure w'igasogi na rusororo ahagana mu mwaka w'igihumbi magana arindwi. Kera mu rukarya hitwa iruhangana mbandazi hari umugabo akitwa Nzabirinda, abyara umuhungu witwa Murindahabi. Uwo muhungu akura akunda guhiga, biranamuhira, imbwa ze ziba intozo cyane. Hari abakeka ko yabayeho ku ngoma ya Cyirima Rujugira. Nuko ngo rimwe azinduka ajya guhiga, ageze ahitwa Irusororo ahahurira n'umukobwa w'ikirongore wazindukanye n'abandi bakobwa bajya kwahira. Uwo mukobwa yitwaga ngo utegure, iwabo hari igasogi na Rusororo. Nuko Murindahabi amukubise amaso aramusuhuza ngo utegure ariruka kuko yari agitinya. Murindahabi amwirukaho aramufata aramugundira aramusambanya amugwamo urwuba aherako arapfa. Ariko amaze kumutera inda, amaze gupfa ngo utegure arumirwa abura uko abigira, niko gukururuka muri wa murambo awushyira mu gihuru. Nuko amucuza uruhu yari akenyeye n'umwitero warwo arabijyana abishyira mu gaseke ke k'ibirongoranwa arakanira aryumaho. Agaseke aragahisha kugira ngo hatazagira umuntu ubona izo yiberaho. Yanda yasamira ashirira agaragara, bayita uyu mugabo wamurongoye na hariya Murindahabi bahuye akamugundira. Inda arayitwita, igihe kigeze abyara umwana w'umuhungu. Ngo utegure yamwitegereza agasanga asa na wa muhungu wamugundiriye, akiherera akarira. Nuko uwo mwana amaze guca akenge, buke se wa Murindahabi dore ko ataraza aho umuhungu we yaguye, yaherutse ajya guhiga ntiyagaruka, akora abagaragu be ajya guhakwa. Mu nzira agera ku rugo rurimo wa mukobwa ngo utegure wabyaranye n'umuhungu we. Ku muharuro wabo hakaba umunyinya, awicaramo yugama izuba n'abagaragu be, bamuha inzoga aranywa. Wa mwana wa ngo utegure aturuka mu rugo asanga abo bantu. Abagezemo yizirika kuri Nzabirinda, amwihomaho amuryama ku kibero. Inzoga imaze gushira kandi bamaze no kuruhuka, barahaguruka ngo bakomeze urugendo rwabo. Baragenda bicumye gato, umwana agenda yiruka ahagarara imbere ya Nzabirinda ararira cyane agira ati garuka urare. Nzabirinda aramuhendahenda amugarura mu rugo iwabo. Amugejejeyo arahora. Asubiye ku rugendo, umwana amufata mu runyenyeri aramukomeza. Utegura bibonye ajya haruguru ararira. Yari yamaze kumenya ko uwo musaza ari sekuru w'uwo mwana, naho Nzabirinda n'abandi bakavuga ko uwo mwana ari kwikundira uwo musaza gusa. Bigeze aho umwana yasheze, Nzabirinda basaba icumbi bamuha inzu ayicumbikamo. Agiye kuryama umwana arasizora, bituma Nzabirinda amuterura amujyana ku icumbi rye. Iwabo baje kumuterura aranga, baramwihorera ararana na Nzabirinda. Buracya Nzabirinda ajya gusezera kuri nyir'urugo, umwana amwomaho. Agize ati murabeho ng'uwo umuntu wanyu, umwana araturika ararira, bose barumirwa. Nzabirinda abwira nyir'urugo ati ibi mbikitse nte, ngaho nimumumpe tumujyane nzamugarura. Nyir'urugo ati ntibishoboka, nimureka agumye arire ihereza aribuze guhora. Ubwo Nzabirinda yabwiraga nyir'urugo yicaye, wa mwana ngo abyumve amugwa mu ijosi. Ngo utegure abibonye ananirwa kubyihanga ganira ararira. None harira ku mugaragaro ntiyabasha kujya kwihisha nka mbere, abari aho bose barumirwa. Nibwo Nzabirinda abwiye abantu be ati nimusubize ibintu mu icumbi dushaka uko tubigira. Nzabirinda asubira ku icumbi, umwana mwomaho. Abari aho bose barumirwa bibaza icyatumye uwo mwana ashegera uwo musaza Nzabirinda. Noneho Nzabirinda ajya inama na nyir'urugo yuko aza kugenda mu gicuku umwana agisinziriye. Umwana ararakanuye ntiyasinzira. Nzabirinda yajya kubyuka umwana agashigukira hejuru. Bigeze mu gitondo umwana arakomeza yizirika kuri Nzabirinda, rubanda baratangara. Ubwo ibya Nzabirinda n'uwo mwana byabaga nyir'urugo ataza inzoga y'inturire. Inzoga imaze gushya, ngo utegure abwira umugabo ati hamagara so n'abavandimwe ngira icyo mbabwira. Nyir'urugo atumira se n'abavandimwe n'abaturanyi be. Bamaze kugera aho abwira ngo utegure ati abo wantumye bose nabazanye, si ubukwe, abagabo banyu n'abaturanyi ngabo baje, none babwira icyo wabatumirisha. Ngo utegure ngo yumve amagambo y'umugabo we, ikiniga kiramwegura araturika ararira. Abari aho bati ahari urugo rwatewe n'umuntu wishwe n'amarira. Amaze kwihanagura amarira aratangira ababwira ati bantu baraha, nagize ibyago kera nkiri umugeni, ndabyihorera ntimwabimenya. Nagiye kwahira Irusororo ngitinya, mpura na se w'uyu mwana wanjye, aramfata antera inda y'uyu mwana. Amaze kuyintera aherako arapfa, mucuza imyambaro yari yambaye na n'ubu ndacyayifite. Amaze kubivuga ahubuza ka gaseke agashyira hagati ya ba bagabo bateranye aragakanurura. Za mpa zikubita imbere yabo araturika ararira, arongera arihanagura aravuga ati uyu mwana ni uw'uyu musaza, ni we sekuru, umuhungu we niwe wanteye inda y'uyu muririra. Abari aho bose barumirwa. Noneho Nzabirinda ati icyakora amagambo adatinywe nk'amacumu, izi mpu ni iz'umwana wanjye Murindahabi koko. Twamubuze kera ntitwari tuzi urupfu rwe. Abatekerereza imizimirire ye. Arangije abari aho bose bati mbega ubumwe ngo buranuka. Wa mwana bamweguriye Nzabirinda aramujyana. Nyir'urugo arabyemera na sekuru n'abandi bari aho bose bati namujyane n'iby'ukuri ubumwe buranutse. Nuko Nzabirinda atanga inka y'inguramuja
ajyana umwuzukuru we witaruye atyo. Ubumwe buranuka bihera ubwo bihinduka umugani. Niko kandi uwo mugani uretse abawushingira kuri uwo mwana wamurinda habi na ngo utegure wo mu rukaryi witaruriye sekuru, hari n'abawuterurira ku mugenzi utazwi ikirari wagundiriye umukobwa ku rugendo akamugwamo urwuba agapfa ariko amuteye inda. Bene ubwo buryo bwo guhimba inkuru itagira gihamya nk'iyagize ikibara nabwo bubaho, abatekerezi kabuhariwe bakabukoresha. Inkuru itaranguruye bakayihagarika bakayikagiraho ihame nk'aho bayihagarayeho. Mbese dore nk'ibi bati: rimwe umusore yoherejwe na sibwami kumuhakirwa, amukorera impamba, amuha n'abagaragu bo kubana nawe. Aragenda ageze mu nzira ahahuriye n'abakobwa bava gukura ibibohesho mu rufunzo, abwira abo bari kumwe ati: nimumpagarikire bariya bakobwa. Barabahagarika, abakobwa baremera barahagarara, abasaba kumubyinira barabimugirira. Ariko umukobwa umwe warusha ubwiza bose, uwo muhungu aramubenguka cyane, yumva akwiye kumurongora. Bimaze kumwuzuramo neza, atuma umugaragu w'umwishywa rwihishwa. Umugaragu aragenda arawushaka arawubona, arawuca wuhisha hafi y'aho abo bakobwa babyinira. Barangije kubyina abwira uwo yatumye umwishywa ati: wumpe. Arawumuha, abakobwa babonye bose bariruka barahunga kuko batari bazi uri burongo rw'uwo ari we. Wa musore yirukankana uwo yabengutswe arawumutera atinda kurongoye. Abandi barabyumva, abagaragu we bamuha impundu. Nuko wa musore akomeza umugeni we, abandi bakomeza kwiyirukira bibwira ko bakiri bose. Bageze hirya cyane barahagarara bararindana, bamaze guterana biburamo umwe biyemeza ko ari we warongoye. Batangira kwibaza icyo bakwiye gukora, ari ugusubira inyuma aho mugenzi wabo yasigaye, ari no guhatiriza bagataha. Bamwe bati uburije nimuze dutahe tugiye kuvuga uko byagenze, tubarangire n'aho undi yasigaye. Mu gihe bakiri muri izo nama, babona umwe mu bagaragu ba wa musore aje yihuta abahamagara ngo bamurinde abahe ikintu cyabo bataye. Barahagarara baramurinda, abagezeho abaha wa mwishywa ababaza n'iwabo barahamwereka. Bakomeza inzira barataha, nawe asanga ababo. Batema igihuru baca ingando basasa uburiri, bashinga ibiti mu mpande zose z'uburiri, bakinga ibirago. Umugeni ajya ku buriri, abandi basenya inkwi baranywa barabyina bararirimba, ubukwe burakomera. Birangiye uwarongoye asanga umugeni we, umukobwa arongorwa atyo. Cyakora bwenda gucya bizamo amarira, uwo musore arapfa mu buryo butazwi. Urwo rupfu umugeni niwe wabanje kurubona bwa mbere kuko bari kumwe baryamye. Abonye asamba araboroga cyane, arabahamagara ati: nimuntabare, umuntu arampfanye. Baje basanga umuntu amaze kunoga, baramucuza barapfunya barahamba. Wa mukobwa basaba urwibutso rwo mu micuzo y'umugabo we, bamuhitishamo ngo yende icyo ashaka, ahitamo gutwara intwaro ze. Nuko arikorera ataha. Baramuherekeza bamurengeje ishyamba, bamubaza iwabo ati: murahashakira iki kandi? Baramwinginga bereka umusozi w'iwabo. Barataha bajya kuvuga ibyabaye, nawe arataha. Ageze iwabo bamubaza ibye, bati: ko twaraye tubonye umwishywa bakatubwira ko warongowe, none ukabuje, wabenze cyangwa se uje guteguriza abako? Undaho gusubiza icyo kibazo, agaturika akarira. Baramwihorera. Abandi bakobwa baje kumusura bamubaza ibye, nabo akananirwa kubasobanurira kubera amarira, nabo bayoberwa ibye. Nuko yigumiraho nyuma y'amezi abiri babona ikiziga ku ibere, nyina aramwihererana ati: uratwite? Undi ati: ahari. None hamutekerereza ibye, uko yarongowe n'uko umugabo we yapfuye, ati: ngibye ibyanjye. Ukwezi kwa gatatu gushize indi bimaze kugaragara neza. Abantu bamwe batazi imirongorerwe ye bakayita iy'indaro, ndetse abazi gushyushya inkuru babyongorera abategetsi bati: umukobwa wa kwanaka yatwaye inda y'indaro. Ababizi neza bakabisobanura, cyane cyane abakobwa bari kumwe nawe, ari nabo bazanye umwishywa iwabo. Abo nibo babihagazemo babisobanura neza, naho ubundi bashakaga kumuroha mu kagoma. Umukobwa yibera iwabo rero, inda yijya imbere ivukamo umwana w'umuhungu. Baramurera. Bamaze nk'imyaka ibiri avutse, aterwa no kurira, ararira bidahozwa, yanga nyina, yanga nyirakuru, yanga na ba nyina wabo, arerura ararira koko. Bagerageza uko bashoboye kose ngo ahore, ariko arananirana. Yanga amata, yanga ibiryo, yanga kuryama, araremba kubera amarira. Bararaguza baraterekera, byose biba iby'ubusa. Amaze kuremba, abona umugabo mukuru utambika mu kayira hafi y'umuharuro wabo. Ni naho inzira y'abagenzi yabaga. Amubonye yakasekuru, ubwo niwe wari umufite, amuzererana ku muharuro, amuguyaguya ngo arebe ko yamira intama y'amata. Uwo mugabo nawe agira ikinyabupfura, yanga guca ku bantu atabasuhuje. Ava mu kayira yarimo, aza kuramukanya n'uwo musaza ufite umwana. Umwana akomeza kwiyaka sekuru, asanga uwo musaza wunduje. Amutegera amaboko mbere yo kuramukanya n'abandi, abanza kumuterura aramuhagatira. Umwana arahora ntiyongera kurira. Aramukanya n'abasanze, babonye ko umwana mukunze baramwinginga ngo amubahera amata, ati: nimuyazane ngerageze ndebe. Barayazana, arayamuha arakunda, aranywa arayamara. Bajya mu rugo kuzana ayandi, nayo arayanywa arayamara. Birabatangaza cyane, barumirwa. Noneho bamutekereza iminsi amaze arira ku manywa na nijoro adasinzira kandi atanywa amata, bati: yanze nyina, yanze nyirakuru, nta muntu n'umwe akunda keretse wowe gusa, ni wowe tubonye akunda. Bakomeza kuganira. Uwo musaza nawe abaganirira ibya wa mwana we wapfuye,
ati mwebwe muzapfusha mwihambire ariko ngiye urupfu napfushije namayobera umva umuhungu wanjye arahagurutse ajya kumpakirwa muhabo bajyana muhambirira imyaka izabatunga barahaguruka baragenda abikoreye amayoga abashoreye inka n'izindi mpamba bose barahaguruka barajyana nawe ngo bageze mu nzira uranabakobwa bava mu rufunzo gukura ibibohesho barabahagarika barababyinira ngo barimo umukobwa mwiza uwo musore wanjye aramukunda mutera umwishywa aramusigarana abandi bariruka barataha usigaye bararanaho mbese aca ingando umuhungu arongora ubwo ngo bigejeje mu rukerera umuhungu wanjye arapfa aho bari kumwe baracuza barahamba mbona bagarutse banyereka imicuzo bambwira ibye nk'uko mbibabwiye ubu ndumiro nyir'urugari we ba mwana wabyumvise araterura ati ubumwe buranuka we akomeza kuvuga iryo jambo ngo ubumwe buranuka we abandi bikabayobera abwira uri ba mwana we ati ngwino tujye mu rugo bajya mu rugo yaka inzoga aramuhabaranywa ahamagara umugore we ati uyu muntu nakubwira urupfu yapfushije nawe wiyumvire ukuntu yagushije ishyano nuko umusaza batekerereza byose nk'uko umukobwa wabo yababwiye umukazana wabyumvise azana umuheto n'imyambi n'icumi bya wa musore abishyira imbere ya sebukwe ati nyiri ibi bintu niwe nyiri uyu mwana umusaza yibonye aramenya ati niby'umuhungu wanjye noneho menye rya jambo so yahoze avuga umwe buranuka koko wowe si uyu mwana yabwiwe n'iki koko ko ndi seku nuko umubabaro w'urupfu wawufasha hasi bishimira uwo mwana wataruye sekuru akaba ari umwibwira ubu umwana aguma ku kibero cya sekuru arahasinzirira bashaka kumuterura ngo bajye kumuryamisha akongera kurira bakamuzanira sekuru umusaza araraho aryamana n'umwuzukuru we mu gitondo atumira inka yo gukwa arayitanga ati nimumpe umugore wanjye n'umwana wanjye nuko bamuha umukazana we n'umwuzukuru arabajyana umugore amushyingira murumuna wa nyakwigendera birangira bityo izo nzira zombi rero zihurira kuri uwo mwana witaruriye sekuru nubwo imwe ari nk'umugani indi ikaba igitekerezo nizo zakomotseho umugani bagira ngo ubumwe buranuka.